haba havugwa byinshi ariko reka nshyireho umucyo umeze gutya ntabwo nicuza na rimwe nta nubwo nzigera nicuza ko naba narasabye ko umuntu wese wafashe icyemezo cyo gukura abareyo muri reyo yakoze amakosa. Icyo singicuza, sinzanagisabira imbabazi. Umuntu wese wari warakoze amakosa yo gukura abareyo mu ikipe yabo yari yarakoze amakosa, kandi n'uyu munsi niko mbyemera, sindi bubisabire n'imbabazi kubera ko ariko nyibyemera. Sibyo kuba nta mureyo ufite ijambo, kuba abareyo badafite ijambo ngo wabazaniye umuyobozi ngo agomba kuba oya, iyo pratique sinayemera, sinzigera nayemera. Wemera reyo irimo abareyo 100%, irimo abareyo ibyana babyikemurira ubwabo, ibyabo bibananire cyangwa babishobore, cyane ko n'ubundi burya abanyarwanda baravuga ngo nyiri umupfu niwe ufata hanuka. Sibyo nyiri umupfu niwe ufata hanuka, ni yabo nibo bagomba gushikama igisubizo, yagira itya yagaruka hayagira itya, ni yabo ntawe uteze gufata hanuka. Ahagoranye niho bagomba kujya, bakaba ariho bafata, kubera ko ni ikipe yabo, ni abareyo. Ntabwo nigeze na rimwe nsaba ko Rayon Sport igaruka ngo uyoborwe na Tadeyo, ibyo ntibyigeze bimbaho, cyangwa ngo uyoborwe na Muvunyi cyangwa ngo uyoborwe n'undi. Naravuze naba bose bafite ubushobozi, bari hamwe, bafite amafaranga yo gutunga ikipe yabo, bakayiyobora, bakayikora, bakayiba hafi. Ibyo uwaza wese, uwakwitoramo, uwo bakwitoramo uwo ari we wese akayobora reyo, ni uburenganzira bwabo. Kimwe nk'uko byahoze, uwo byananira yayiyoboraga, baba bafite n'ubushobozi bwo kumukuraho bagashyiraho undi. Siko bimeze? Ko umuntu ashobora kuvuga ati mfite amafaranga, mfite n'ubushobozi bwo kuyiyobora, yahagera bikamunanira. Iyo bimunaniye se bigenda bite? Bafite uburenganzira bwo kongera kwicara bagashyiraho undi. Icyo nicyo naharaniye, nicyo numva n'uyu munsi abareyo bose bakwiye kwishimira. Rayon Sport barayibasubije, barayifite, uko byagenda kose iri mu maboko yabo. Bayiyobora nabi, bayiyobora neza, ni yabo. Uwayobora nabi bafite uburyo babimubaza mu nteko rusange yabo, bose bari hamwe bicaye. Uwayiyobora neza nawe bafite uburyo bamushimira, bakanamubwira bati komeza utujye imbere. Siko kuri? Komeza utujye imbere, uri mu nzira nziza. Iyo niyo bottom line y'ikibazo uko cyari kimeze. Uyu munsi rero barahari, n'ubwo burenganzira barabufite. Impamvu rero nasabye ifoto ya Muvunyi ndetse na Tadeyo ayinshyiriye hariya, ndahera muri procedure yo kugarura abo bita abasaza, nubwo abenshi ari abatoya. Ndahera muri procedure. Ariko nyine iyo bavuga ngo komite y'abasaza, ukuze si Muvunyi, hari undi ukuze? N'abandi bari ni bakuru, ariko ukuze ndavuga itandukanye ry'imyaka yabo. Imyaka wenda ba Rwagacondo ntago ari abana, Muvunyi Rwagacondo wenda n'abariya bakuru ba Mpaka, n'ibyo n'abaruhamyambuga barimo, ba Ngarambe, n'abantu bakuze. Abakenshi rero tunababona ahubwo abagaragara cyane rero ni Muvunyi na Rwagacondo cyane. Urumva, ariko barimo n'abajene nibo benshi by'abasaza. None se bamurenza Budara, Saidi Nyirakaboko niwe uzambwira ati ariko ubundi abantu mu bita abasaza gute? Muri komite ya reyo harimo uwe musaza? Muri komite ya reyo Tadeyo, Prosperi, Roger, Gacinya, Patrick. Umusaza ni ntawe uhari, abasaza yavuze ngo komite y'abasaza ya reyo. Ariko Nyirakaboko ari i Kigali, ko atadusura ngo aze hano. Ngiye twarabonanye ko yajyaga avuga nuko abantu ari inshuti ze, yararuciye ararumira. Ngiye twarabonanye, mwarabonye mbona mubane. Twarabonanye. Oya ntago ari Velvet, twarahuye kabisa turaganira. Azaze hano tuganirize. Ariko surabizi ko yampaye umushinga we, ari ibintu ndi kumumenera byo kumena. So gusa imero ko ni
inzego z'igihugu mu bushishozi bwazo nyuma y'uko Jean Fidele avuze ati musubirane ibyanyu naragerageje ndabona jyewe maze kunanirwa mu bushishozi bw'inzego z'igihugu bahamagaye abo bagabo barangajwe imbere na Muvunyi babasaba gusubirana ikipe ya Rayon Sport barabibabwira bati mugomba gusubirana ikipe ariko mu buryo bwiza nyine tugomba kubona uburyo bwiza babitekerejeho barahura baraganira cyane ko bari bamaze n'iminsi bagaragaza ubushake bahura mu gihe Jean Fidele yari yagiye baba hafi ya Roger wari perezida w'ikipe w'inzibacyuho bagiye bagaragara bari hamwe rwose baravuga bati ariko aba bantu bakwiye gusubizwa ikipe yabo mu byo basabye baravuze bati ariko nubwo bimeze bityo ubuyobozi bwari buhari busize ibibazo by'amafaranga kandi menshi muradufasha iki mu rwego rwo kubagusha neza bababwiye ko amafaranga atabura urumva iyo umuntu akubwiye ngo amafaranga ntiyabura mwabuze iki biba bisobanuye ibintu byinshi mu by'ukuri ejo ugarutse kuyamusaba yakubwira ati nakubwiraga ko utayabura ufite reyo sibyo undi nawe akumva ko nakubwiraga ko ntayabura kuko nyafite kuko ahari sibyo ariko mu by'ukuri nta rwego rwatanga amafaranga atarabaye bijetize atari buve mu kirere ntarwo ariko kubaha ekipe byari bivuze ngo mugende mwiyeranje ntabwo mwabona umwe muri abo bari bahari ntabwo bari benshi umwe mu bari bahari yabwiye abayobozi atari ko mbere na mbere y'uko tugaruka mu ikipe muratwemerera muraza kutwemerera dukore kampani yayise kampani dushyireho uburyo bwo gutegura reyo itazatuvuna mu bijyanye n'amikoro barababwiye bati nta kibazo go ahead rwose tuzabashyigikira mu bishoboka byose icyo dukeneye ni uko muzashyiraho ku buryo ikipe yanyu izabaho mu buryo burambye tugendane neza ibyo barabyemera mbere yo kugaruka barababwira bati nta kibazo turabembereye muzakora umushinga tuzabashyigikira aho muzagira imbogamizi muzahavuge ariko mushyireho uburyo Rayon Sport koko yagira ite yabaho mu buryo burambye umushinga waratangiye ubwo baje kudufasha dushyireho iriya baruwa yasohotse ejo iriya baruwa y'ejo kugira ngo tuze kubihuza neza abantu babanze bayisome bayumve kuko isa naho ariyo ishingiyeho ibi byose baho mu buryo burambye tugendane neza ibyo barabyemera mbere yo kugaruka barababwira bati nta kibazo turabembereye muzakora umushinga tuzabashyigikira aho muzagira imbogamizi muzahavuge ariko mushyireho uburyo Rayon Sport koko yagira ite yabaho mu buryo burambye umushinga waratangiye ubwo baje kudufasha dushyireho iriya baruwa yasohotse ejo iriya baruwa y'ejo kugira ngo tuze kubihuza neza abantu babanze bayisome bayumve kuko isa naho ariyo ishingiyeho ibi byose Kazungu umushinga watangiye gukorwaho uburyo Rayon Sport yabaho mu buryo burambye atari ibi ni muterateranye kandi akafite aya ngaya urumva
uyu munsi ndavuga ibintu mu mazina yabyo. Umuntu ambabarire niba ari inshuti yanjye cyangwa niba ari, iyo mvuga ibi ndanababara kuko buriya mu gushinga iyi radiyo umuntu wamfashije kurusha abandi ni Tadeyo Mubareyo. Abantu bajya bibeshya bakavuga n'ibyo batazi, ko bajya bavuga ibindi. Tadeyo, Perezida Tadeyo Twagirayezu, ndabivuga mpamya ko uretse Bazil, urumva twasinyanye amasezerano maremare, urumva wampaye amafaranga, navuga ngo yamfashije si menshi cyane ariko sinamake, si umuntu ushobora kwishyura amasezerano y'imyaka 2 akishyura radiyo itarabaho, uwo muntu aba atangaje akagira icyizere cy'ibintu bidahari, radiyo itaratangira akishyura imyaka 2 kwamamazwa imyaka 2, urumva akabyemera, ni umuntu uba ukomeye cyane. Umuntu wa kabiri ni umuyobozi wa Action College kabisa. Sibyo? Twasinyanye amasezerano nawe y'imyaka 2 radiyo itarabaho. Action tubwo ari Karenzi katumushimire rwose, urumva uwa gatatu wamaye amafaranga ni Tadeyo Twagirayezu, urumva ko kandi uko ni ukuri. Noneho aho Tadeyo abera n'igitangaza anatanga atari uko amakaro ye kada yamamazwa kubona ntako ntabigenje, nashyizeho imbaraga zanjye z'umubiri zisanzwe, mbona ntabyitayo musaba kwaza kwama ibyo sinari mbizi. Details wenda reka tuzireka, ariko ni uwa gatatu mu bantu bampaye amafaranga ntangira abagize umumaro kugira ngo abagize uruhare kugira ngo iradiyo ibihe. Narebaga abacuruzi bafite business nini bashobora kungirira icyo cyizere tugakorana, kubera ko abantu barabizi bose bihangiye imirimo. Ntabwo biba byoroshye, ni ibintu byari binini cyane, abantu bagiye babyumva batagira ngo upfa gushinga radiyo birenze ubushobozi bwanjye, ariko nagomba kwegera abacuruzi n'abantu tuziranye nk'abaporopoza. Ababyumvise rero baranshyigikiye kandi ndibaza ko dukorana neza. So icyo mivugira rero ni abo ni abandi. Bank of Africa abo ni ababyeyi. Bank of Africa Nkusi yarambwiye ati Vincent ati ntibyoroshye cyane, baramfashije cyane, baramfashije. Vincent simuzi reka musubize. Bank of Africa niyo banki ya mbere rwose, muyigane twarayigane. Akazi yakoze tuvuga abantu bajye babyumva. Banki umushinga utaratangira kugira ngo wizere utaraba, si buri banki iguha umugisha. si buri banki. Hari rafiki yangu uyikorera ku Gisimenti, sinzi izina rye kamusoza, ukuri ishami ryo ku Gisimenti. Muhire kamusoza. Ariko Vincent niwe ntazi. Nkusi yarambwiye ati Vincent Muhire mwariganye n'igihe kimwe Butare, ntabwo ari kibaga bimwe, yari imbere yanjye. ntaza kubyitiranya. Muhire wa Rayon Sports, oya branch manager niyo wareyo ari hejuru wo ku Gisimenti rero. Burya nawe n'igihe cyawe cyane. Ariko Vincent niwe mfitiye amatsiko yo kubona. Ntabwo uramubona se? Oya ntabwo muzi Vincent. Nkusi yarambwiye ngo kuri umuntu wese ukunda umupira cyangwa ukurikira umupira wo mu Rwanda akwiye kumenya ngo bizarangira ryari. Se bazaguma bazirunge z'ibisogo bizarangira ryari ibi bintu bya Rayon Sport. Ari nayo mpamvu nasabye ifoto ya Muvunyi hariya na Tadeyo ngo mbaho ubutumwa buravuga ngo uyu mushinga wa Kanyenyeri wa Rayon Sport ni igitekerezo cyavuye aho ngaho kuva icyo gihe kirakurikiranwa, ari nacyo cyateje ikibazo cy'ibaruwa mwabonye. Nimushaka muyisomere abantu bayumve neza nahisa tuyigemo abantu bayumvise, noneho sobanure neza aho bishingiye n'amakuru ahari nuko bimeze. Ni ibaruwa yagiye hanze ku munsi w'ejo, ifite titre ivuga ngo itangazo rigenewe abakunzi ba Rayon Sport.
ubuyobozi bw'inama y'ubutegetsi ya Association Rayon Sport buramenyesha abanyamuryango bawo ndetse n'abakunzi ba Rayon Sport by'umwihariko ko umushinga wo gushakira iterambere Rayon Sport ari umushinga watangiye. Ubu abakunzi ba Rayon Sport bashobora kwiyandikisha binyuze ku mirongo ya MTN na Airtel hakoreshejwe akanyenyeri 702 urwego. Uwo mushinga ukaba uzafasha gukusanya imisanzu ifasha umuryango gukora ibikorwa by'ishoramari rirambye hagamijwe gufasha Rayon Sport kugira amikoro mu buryo buhoraho. Ubuyobozi buboneyeho kubamenyesha ko uwo musanzu ugera mu buryo bwizewe kuri konti y'umuryango kandi ucunzwe neza n'umutekano nta makemwa. Ubuyobozi kandi burashimira abanyamuryango n'abakunzi bawo uruhare bakomeje kugira mu kuwuha hafi ndetse no kuwufasha guhora ku isonga. Ubuyobozi buboneyeho kunyomoza amakuru y'abagamije kuyobya abakunzi ba Rayon Sport bababwira ko uwo mushinga wahagaze cyangwa se utari kugenda neza, kuko aba ari abagamije guca intege iterambere, kwigira no kwishakamo ibisubizo by'abareyo. Duhora n'intsinzi bikora i Kigali kuwa 29 z'ukwa 7/2025. Murenzi Abdallah umunyamabanga w'inama y'ubutegetsi yasinye, Muvunyi Paul perezida w'inama y'ubutegetsi nawe rasinya, bashyiraho stamp ya Rayon Sport Association. Arakoze cyane. Impamvu rero y'iyo baruwa ni iyi: uwo mushinga kuva icyo gihe watangiye gukorwaho, binyura nk'uko bari babyemerewe. Iyi nzego ndaza kwihuta zirenga 14 z'igihugu, urumva, zirenga 14 z'igihugu zagiye zibiha umugisha uko umushinga wagiye ugenda ukurikiranwa amezi agera ku 8. Umuntu bita Rwagacondo, Dr. Emile Rwagacondo, ndetse n'umuntu bita Murenzi Abdallah, nk'uko babyemerewe muri iyo nama, bakurikiranye uyu mushinga kugira ngo ubeho uzahindura ubuzima bwa Rayon Sport. Niba baba batakinahari bazavuge bati byibuze Kazungu hari icyo twasize muri Rayon Sport. Rwose nayo kintu rero yabuze imyaka yose. Kwitekereza ejo hazaza yabaho ite, byagenda bite? Ndaguha urugero. Iyo baruwa ayinshirire kuri YouTube Magnifique, wayisoma ukanayisobanura. Ashyizeho oya ni certificate. Okay, certificate of registration. Certificate yo kwiyandikisha, issued to Association Rayon Sports as a data controller. Yatanzwe kuri Association Rayon Sport nka ubwo data controller, nk'uzaba bireberera cyangwa se ushinzwe. Iki ni ikigo cy'igihugu kibishinzwe, gishinzwe National Cyber Security Authority. Ikigo gishinzwe kubungabunga amakuru, Data Protection and Privacy Office. Ni ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga amakuru. So having fulfilled registration requirements in accordance with law number 058/2021 of 13 October 2021, the above named organization is authorized to process relevant personal data and determine the means of their processing in the Republic of Rwanda. Ubu ngubu ngiye no kujya nirinda kuvuga iryo zina Mupfiki, kuko nabibonye ubu ni episode par episode, episode kuri episode, ubu ni fight to fight. Nari babwiye akimwaga ugari unamwaga mboga, kimwaga mboga unamwaga ugari. Nari babwiye ndi tayari. Ubu nari maze n'iminsi ndi n'umushomeri, transfer zanarangiye n'iki n'amakuru yararangiye, ariko nanjye ubu ngubu ngiye kuzana noneho
siri za ndani, icyo bita siri za ndani ngomba kuzizana nanjye. Noneho nicyagiye nazaga nkavuga ni gutya na gutya na gutya, kuko nanjye byari byindambiye ibintu nk'ibyo. So birarangira, nabo baraza babisubiraho ngo radiyo ngo igiye kurwaza abantu umutwe, ngo radiyo igiye kurwaza abantu umutwe. Akaba ariyo turufu no kwiriza no kwereka abantu k'abantu barengana, k'abantu bagira gute, kwiriza nk'aya marira y'ingona bimeze gutya, abantu baranyanga. Ninde ukwanga? Radiyo ninde uza kuyirwanya? Ngewe nabivuze inshuro zirenga 1000, sinshobora kuza kurwanya umuntu witeje imbere. Kandi n'impamvu ibyo byose nabibabwiye, hari izindi siri nyinshi za ndani n'abaganzi ko ntegeze nza se ngo ngende ngo mvuge ngo gutya na gutya na gutya na gutya, cyangwa ngende ngo nconganishe ngo mvuge ngo bihagaze gute. Sinabibonaga se? Amafaranga yaribwaga se ntabwo nabaga nyazi, sinabaga mbizi. None si cyo nabaga ngenewe cyenda kungeraho aho byapfiraga nari mpayobewe. Kuri pano se ninde muntu wajyaga avuga ngo Taifa ntagera ahangaha ninde? Hari byinshi nakagiye mvuga, ariko niba mushaka ko bizajya hanze ubwo nukubishyira hariya pembeni. Ibyo rero byo kwitwaza ngo radiyo, nge nta kibazo cya radiyo mfite bro, reka nongere nanabisobanure nanabibabwire. Urumva wowe uzi ukavuga, wowe rero wamuyedewe, wowe iyo radiyo niyo ugutunze, urabona igize gutya nta handi hantu wabona akazi. Wowe rero vuga gakeya, vuga gake, vuga gakeya, shobuja naza akagutuma ujye uziga, ujye uvuga uziga. Kuko nabandi bavuye muri icyo kiganiro nta nubwo barusha kuzana siri za ndani zihishe na ya makuru yenyewe. Kuko hari n'abakurushaga gusesengura bakuwe muri icyo kiganiro. Urumva? Ariko niba wa mugani shobuja gutumye ati genda uvuge ibi nibi, uba ugomba kumutumikira. So ibyo bintu bigenda bikururana, ariko bikava kuri cya kintu cy'abantu kugeza ubu banze kwikuramo bya bintu byose byo muri APR, kwa kugurisha abakinnyi, kwa kundi bicaraga ku ntebe. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu ubuyobozi bwari bwarabizeje bubemerera ibintu birenze. Nk'uyu muyede we bari baramuteretse bamubwira ko kabisa agiye kuba icyamamare, bamubwira ko agiye kujya agura abakinnyi n'akagurisha, aza kwa ujyumura wese yarimazeyo. Ariko nanjye ikintu nshima nuko batsinzwe, kandi icyo mbishimiramo nuko nanjye nabigizemo uruhare kugira ngo mugende mwese. So urumva rero bose na shebuje umutuma baracyafite cya kibazo cyose, kuko bose kwa ujyumura baragiye, bari baramaze kwipanga akazi, bari barabonye ko APR ari kirarika, byari byaramaze kurangira, bari maze kwipanga bazi ko batazagenda, bazi ko batazavamo. Ariko baza gufatirana gute? Baje gufatirana ari uko Toto Boy yarafunze. Murabyibuka igihe yarafunze, baraza barafatirana, baraza barabeshya bagira gute, bamwe baca mu bayobozi kuko bamwe babizeraga mu bunyangamugayo, abandi bakababonamo ko nta kibazo kabisa. Kumbe ntibazi ko ari intama, ariko zambaye, ntibazi ko ari ibirura byambaye uruhu rw'intama. Urumva ukuntu byagenze? So ikibazo rero gihari nuko ngewe cyagenza igihe najyaga noherezamo amabombe ntago begeze babyishimira na gato. Niho ndetse n'ubushuti bwatangiye kugenda busa naho bugarukira inyuma, niho bwatangiye kugenda bisa naho bipfira, kuko hari bamwe bari bagiye kugenda babura umugati. Ubwo aho niho nza guhera kugira ngo nze no kubabwira ko ibyo bakangisha ngo radiyo zabo ntago radiyo ariyo ntandaro. Radiyo no kwirukanwa kuri APR no kuva muri APR. Naho ibyo bya radiyo ngiye nshobora kuza nkavuga bitewe n'ibyo bavuze, bakaza kubera APR yabirukanye. Muribuka abakinnyi babo uburyo babatakaga, ariko bikipe ya APR iramanura umukinnyi kubera za nyungu badafite, bakabanza bagakubita ugutwi ngo ariko se ngo ninde waguze uyu mukinnyi.
yavuye ariko ntashobora kuba yavuye aha. Noneho kubera ucoyo, kubera n'iki byose bagatangira kuza n'umukinnyi ari mwiza bakamubombarida. Mwarabibonye wa mwana bavuga ngo nta kigenda dawo, ngiriya shampiyona ngo abamanege bashobora kuba baraguze ngo n'ibiki byose bakaza bakabombarida. Ariko maskini hakabamo umwe kuko uwe avugisha ukuri gusa, ariko muri iyi minsi nawe baramuganza. Iyo aje akavuga uko abibona bakamukanga ngo ariko nawe bitavuga ngo ngo ariko zika ari byo, akabagiye wamujye. Kandi maskini ya Mungu cyara ntago ariko yari ameze. Ntago ariko twebwe tumeze, ntago umuntu ajya umujyo ngo nuko wagize wapi. Urumva rero yataye wa mwimerere, umukanze wese ntago akiburana. Iyo aje kamukanga ngo ahita avuga ngo uzika ari byo, kwa ujumura kaondoka hanga. Kandi ntago yari yo nzira ye, ntago yari wo mujyo we. Urumva rero abantu barakangaranye. So intandaro rero yo gutumwa aba bantu, impamvu bahora bivuga gutya, bahora bashaka kuba bambere. Ejo bundi nkorana ikiganiro n'umutaramu bita Pizzo wa Max TV, dukorana ikiganiro, ambaza no kuri ibyo byose, ambaza no kuri abo bantu bose, nta muntu negeze mvuga nabi ntaki. Niba mwaracyumvisha kira kiganiro, nutaracyumva muzaza kumva intandaro, kiri kuri Max TV twagiranye na Kasiye Pizzo, ambaza ku bintu byinshi bigiye bitandukanye, byinshi cyane, ubuzima bwaha muri Amerika, ibiki byose n'ibyagiye anganiriza. Nyuma za gusoza ambaza ati ni uwuhe munyamakuru kugeza ubu ngubu ubona mwiza kuri wowe? Umwe ndamubaza nti umwe, arambwira ati umwe ni uwuhe. Ikintu cyo gutangaza yuko Rugaju Rigani ariwe mbona ko ari umunyamakuru wa mbere kugeza ubu mu Rwanda, nicyo cyababaje abantu, kuko bahora bifuza kuba bambere, bahora bashaka kuba bambere, bahora bifuza ngo batware ngo ibihembo byose ngo by'abami. Mwarabibonaga n'iki byose. Icyo kintu cyonyine kuvuga ko kantu ngo naciye nk'amabere, ngo kuko ngo ntavuze ko umunyamakuru wa mbere aturuka hari. Nayo yabwiye nti cya mbere, Rugaju Rigani ni umunyamakuru ukora akazi ubona akunze, ni umwana wihinze kandi time aha bino bintu, umwanya aha bino bintu, uburyo abashakisha asoma agira gute, uwo mwanya ubwawo wonyine urabimwemerera, kuko abandi hari gihe bari bize, abandi bagize gutye n'abashoramari niki. Ariko uyu mwana ibyo akora arabizi, arihinga, byinshi narabisobanuye nyine ngenda mvuga uburyo bihagaze. Kuba rero ngo ntaravuze ko aba bataramu ngo ari bo ba mbere, cyangwa ngo nkuremo umuntu iwabo ngo muvuge, nicyo cyateje ikibazo gikomeye. Biteza ikibazo gikomeye ngo sinabivuze, ngo sinagize gute. Muribuka ko kuva na kera ni ukuvuga ngo bo baba bashaka ko ngo ikiganiro cyabo ngo kiza ku mwanya wa mbere. Ariko tubanze tuvugisha ukuri, hari igihe koko cyari ku mwanya wa mbere, tunabyemera. Hari n'igihe no muri abanyamakuru bavuga bari ku mwanya wa mbere. Murabyibuka inkuru bakubitaga n'iki byose mu byumba inkuru bazibomora pe. Icyo gihe bari abambere babonye n'ibihembo. Ariko tuvugisha ukuri, nk'uyu mwaka wajya kuvuga ngo umunyamakuru yabaye ambere gute? Ibintu bavuze byonyine ubwabyo babeshya abanyarwanda. Muri Rayon Sport twanapfuye twese, barabeshye ngo nta kibazo kirimo, ngo nta byacitse. Nyuma yaho mwabonye ibibazo birimo, ndetse bagize uruhare mu bantu bateje bino bibazo. Nge mbibabwira ubwino bwinshi mbanzi nuko ntaza ngo mbivuge. Ikibazo murabizi nyuma ukuntu byarangiye na perezida wa Rayon Sport Bwana Tade, batangiye kumwigarika, batangiye no kuvuga ngo nta kigenda, ngo ibiki ngo bamugiriye inama. Nyamara ibintu bapfuye tubizi neza. Aba banyamakuru bwabo bicaye muri Velvet, bari kumwe n'uwo bita Tansere bashakaga guhangika Reyo, bari kumwe n'uwo bita Ababa wahoze muri Kiyovu, niba kirimo I don't know, bari kumwe nabo banyamakuru nyine, harimo bosi we, harimo na wa Muyede navugaga, harimo Tade, harimo Muvunyi, harimo Freddy. Abo bose bashaka gusinyisha umuntu bita Tadeo ikubagaho ngo asinyire uwo bita Tansere, abo mukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport, bashaka kumufatirana.
Tadeo haza umutarama mugira inama vuba vuba, aramurya karate ngwino nkubwire, aramubwira ati ntasoni uraza gusinyira ibintu bya Rayon Sport, dufite ibiro uraza kubisinyira hano mu kabari, barimo kugufatirana, ibi ni ibiki, ni ustarabugani. Aramubwira ati haiwezekani, ibi ni ibya kibandi, sio ustaarabu timu kubwa kama Rayon Sport, timu ya wananchi. Mnataka kusainisha mchezaji kwenye ba. Aramubwira ati haiwezekana, mucisha nk'inyuma, baraganira bahita bagenda. Icyo kintu cyo kuvuga ngo yanze gusinyisha uwo bita Tansere, aho niho habereye icyo bita urwango rukomeye, niho batangiye kwata kuwo bita Tade, kuko bo bamuvunye nabo bapampe bose ni byose bari barahungaho bategereje bashaka kubahangika ngo Tansere ngo bamutangeho ngo ibihumbi niba ari miliyoni 17 n'ibiki, ubwo harimo n'injya urusabo. Ibyo niho byagiye bihera, niyo mpamvu mbabwira inti kugeza ubu muhitemo, naho mureke kwitwaza abantu ngo biki n'ibiki, ngo radio yanyu nta muntu uyikeneye, nta muntu ufite ishyari radio yanyu, ahubwo bwanyu nimwe mwifitemo ishyari. Mwakwishicaye mugatuza mugakora mukareka kureba mukundi mukareka kugira gutya, mutuze imitima muyishyire hamwe. Anta ko yasezeye ntiyasezeye itangazamakuru akajya kwikorera akazi, ubu ntari maza n'abakinnyi muzumve ninda, ahubwo Anta ubu tugomba kumushyigikira. Kubera iki? Yari dekaraye waravuga ati ngewe ibyanjye ubu ngubu ni wacezaje. Muzumve umuntu wongera kuvuga Anta. Ariko mu gihe ukiri kuri mikoro uracyashaka kugira ngo gucabiranya umukinnyi nawe kwanguza umumanuke, nuza n'umukinnyi wawe uzumutaka ibintu bidahari, hiyo hatutaki. Noneho ngiye mbakurira icyo bita agahu ku kibuno, naho ibyo muvuga. Ngewe ndi tayari ubu ngubu, uyu muyede uzazuza wandike aho bituruka ndahazi isurusi. Niba muvuga ngo iyo radio nyifitiye ishyari, ubwo n'umwondoko 5 kwa 5 uwo gutuma ndamuzi. Aba rero bajyaga baza bakijijisha, bagatuma uyu muyede akaza kabombarida gatukana, kumba ahantu biturutse turahazi. Akaza kiyerurutsa kuri radio nkanga, ariko ngibyo ngo bireke ngibyo bibikurahe, asa n'umama ariko acocea, anacocezea. Ni nka wa muriro iyo ari mwinshi uri muzamuka ukamenamo amazi, umuriro urazamuka cyane. Ngo ibyo bihorera, ariko ngibyo byihorere, avuga amama, kumbe we yenyegeje yatumye. Aho bituruka rero bazi ko twebwe turi waginga, ntituba tuzi aho byavuye. Ibyo byose ayo mayeri turayazi. Narakubwiye ngiye nzahangana na buri umwe wese nzahangana nawe, uko aje kose buri gitero cyose nzahangana nacyo. Kandi uko uzaza usubiza ngiye nzaza nsubiza maramiya. Kandi ubu noneho azaza puwe nyizana nyishyira hariya nerekana. Naho ibyo muvuga ngo radio, mubanze muvuge ngo niba ari radio ni radio, niba ari ukugurisha abakinnyi n'abakinnyi, niba ari radio ni radio. Naho nitugonganira aho ngaho tuzagongana. Ikindi nongere mbibwire n'abantu bose, sha umutima wanjye urera, Imana yo mu ijuru irabizi. Izina ry'Imana yo mu ijuru nta shyari na rimwe mfite iyo radio yanyu. Reka ahubwo ndabifuriza gutera imbere, mukazamuka mu ntera, mugatera imbere, yemwe mukayisaniraho na televiziyo, mugaha n'abanyarwanda akazi, abaturage mukabaha akazi. Nibyo byiza, niko kuzamurana. Naho ibyo bindi murimo muvuga gutyo ntaho bihuriye. Ngiye kugenda nkatangaza, ariko se ko mwatangiye kudagadwa hakiri kare, ko mwatangiye kudagadwa vipi? Bimeze bite? Mwashyize icyo bita barateri, umupira hasi. Umupira ni mutere dana chini pole. Naho ibyo ngibyo uyu muyede mbonye yatangiye kwizanisha, ntago ari wowe nta bushobozi ufite bwo kuvuga ibyo bintu. Wowe uratinya, uragendera ku magi, uziko anytime bakubwiye ngo gira gutya
hari nabo byibura batwara mu biganiro bya nimugoroba, we n'icyo kiganiro cya nimugoroba ntiwakibasha wenda ngo urajyamo. Nabariye bajya bashyira mu biganiro bya nimugoroba, biriya biganiro bisaba ubuhanga bwinshi cyane, bisaba umwanya wo kwicara ugasoma. Rero uwo mwanya ntubu ufite, uri munyanyagira ahantu hose. So ni ukuvuga ngo rero ngewe narababwiye ubu ngubu kaniturize ndekera aha, uwagutumye ndamuzi, uza kuvuga ngo radiyo ngo kuva yashinga igitangazamakuru cye nta kibazo rwose, ntacyo tugifiteho. Igitangazamakuru cye nicyogere, imitima yacu irera, nta na kimwe. Ahubwo nihazaza mwumva ibivuzwe nimukumve ko ari radiyo yanyu. Uya ntacyo umuntu ayishakaho papa, nta na kimwe. Twe turabifuriza gutera imbere nk'abanyarwanda bose, ariko mureke kwitwaza. Rero niba ari vita mushaka turahari, niba ari vita vya dunia mushaka turahari. Dore nari maze iminsi nta naga content ifite. Rayon Sport imeze nk'urugo rutagira nyirarwo. Igihe cyose Rayon Sport izabaho nk'urugo rutagira nyirarwo, umuntu wese arwinjira mu uzavogerwa n'ubonetse wese. Nta gitinyiro gihari cya nyirarwo. Umuntu wese azajya ashinga icuma avuga ati Rayon ni yanjye, ndakora ibyo nshaka. Abantu banyumve neza, abakunzi bari banyumve neza. Nta muryango utagira umukuru, umuyobozi, urasenyuka. niyo mpamvu urugo rugira nyirarwo. Urugo rudafite nyirarwo. Muvunyi, mumbare mugarura ifoto ya Muvunyi muyishyire hariya. Muvunyi, ndabisubiramo, urugo rutafite nyirarwo ruba ari akajagari. ruba ari akajagari. Abana ntawe ubacyaha, buri umwe agenda uko ashaka. Ubu baravuga ibi, Niwe wabaga kera. mu kabari akavuga ibi. Ugezemo muribuka aho byageze, muribuka aho byageze. Uwayoboraga ikipe ibi byose bijya kuza bakabirukana, muribuka aho byageze. Byabaye kuba simbuye, ntiyamenye ikimukubise. Hari umuntu ukora ku ntare, ntiyamenye ikimukubise. hari uyikoraho. Ntabwo ushobora Kuko intare bayitinya, itinyitse. hagomba kuba hari. Ni nako Urwego. perezida w'icyubahiro adakorwaho. Twaragiye abasivili wa mugani uko tubyumva, binahereye ku mbuga za APR, tukabona perezida